ikaze kuri Ibicu TV. Ibicu TV ni YouTube channel ikugezaho amakuru menshi atandukanye, amakuru y'ingenzi, amakuru y'abayavugwa mu Rwanda, mu karere ndetse no hanze, byinshi bitandukanye bigezweho ngira ngo ubibona bwa mbere ku Bicu TV. Reka nizere ko wamaze gukora subscribe. Niba ariko utarayikora, nakundi wayikora ureba ijambo ryanditse aho munsi n'inyuguti z'umutuku ugakandaho. Iyo umaze gukandaho rero uhita ubona akagofero ku ruhande nako ukagakoraho kugira ngo inkuru zose dushyize kuri Ibicu TV ujye uba mu ba mbere bazibona, kandi ushobora no kuzisangiza inshuti zawe ukoze hasi kuri share, ugakunda ibyo twakugejejeho ukanda kuri like, kimwe n'uko waduha ibitekerezo byawe n'inyunganizi mu mwanya byagenewe hasi muri comment. Robert Bayigamba wigeze kuba ministri kuri ubu arafunzwe. Bayigamba wigeze kuba ministri w'urubyiruko, umuco na siporo afunzwe akurikiranyweho ibyaha bibiri birimo icyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya. Amakuru agera kuri igihe.com dukesha iyi nkuru nuko Bayigamba yatawe muri yombi ku itariki 22 ukwakira 2019, ndetse ubu dosiye y'ibyaregwa ikaba yamaze gukorwa n'ubugenzacyaha igashyikirizwa ubushinjacyaha. Mu gushaka kumenya ukuri kw'aya makuru, umuvugizi wa RIB Umuhoza Marie Michel yemereye igihe ko uyu mugabo afunzwe ariko yirinda gutangaza uburyo ibyaha akekwaho byakozwe. Ati akurikiranyweho icyaha cyo kwihesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya gihanwa n'ingingo y'174 mu gitabo giteganya ibyaha n'ibihano mu Rwanda, ndetse n'icyaha cyo kugurisha ikintu cy'undi giteganywa n'ingingo y'176 y'icyo gitabo. Dosiye ye yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha. Bayigamba ni umwe mu bantu bakomeye mu rwego rw'abikorera, usibye no kuba ari umuyobozi mukuru wa Manumetar Limited, yanayoboye ishyirahamwe ry'abafite inganda ndetse yanabaye umuyobozi mu rwego rw'abikorera. Bayigamba yabaye mu buyobozi bukuru bw'ibigo bitandukanye birimo nka Rwandair, Solas, Agaseke Bank yaje guhinduka Bank of Africa, Bank y'abaturage, Kaminuza y'u Rwanda ndetse n'ibindi. Yanabaye kandi ministri w'urubyiruko, umuco na siporo, ndetse aza no kuba n'umuyobozi wa Komite Olympique y'u Rwanda. Turagushimiye cyane ko wabanye natwe. Ushobora kuduha ibitekerezo byawe ku nkuru zitandukanye tukugezaho mu mwanya byahariwe muri comment. Ushobora kujya ukunda ibyo dukora ukanda like, wasangiza inshuti zawe ibyo twakugejejeho ukora share, hanyuma ushobora gukora subscribe niba utarayikora. Reka ibyo muri gukora byose bikomeze kubagendekera neza. Turabashimiye cyane ko mwabanye natwe.